Mufite ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi, muzerwasha arabafasha. Ufite ibibazo by'amarozi y'amategano, amaryano cyangwa amatongerano, ibibazo bya kandi zaguteje inyatsi ugakora ariko ntugire icyo ugeraho. Urukundo ntiruguhira kubera kandi uhora umwengwa buri munsi cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi. Gani uyu musaza ukomoka karwe k'abahinda gufashe. Hamagara 0785 45 462 66. Ni 0785 45 462 66. Muzehe Rwasha, mugana gukongoreho karande kameza miryango zakuzengereje. Watch it, watch it, watch it.